Hello guys, how are you doing? Neze komeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana. So guys, meze neza, nta kibazo, turashima Imana. Nawe aho uri niba utameze neza, niba ari ibintu bikomereye, Imana ikorohereze, bigende neza. Ntabwo twaba mu isi tudahura n'ibigeragezo. So guys, ku bantu batanzi hano, amazina yanjye ni Nadia. Ku bantu bashyashya hano, please, ndagusaba gukora subscribe, please. Ndagusabye ndakwinginze kora subscribe kandi kuri iryo jambo ry'umutuku riro subscribe urabukoze cyane cyane. So guys, rero uyu munsi ikintu kinjanye hano nje kubaganiriza kubabwira mu by'ukuri hari abantu benshi bifuzaga iyi video, hari abantu bari bategereje iyi video. Hano muri ino video haba harimo inama, hakaba harimo no gukebura abantu bamwe na bamwe. Byose biba bikubiyemo. Iyi video ikubiyemo ikintu kijyanye n'akazi ko mu rugo hano mu bihugu by'abaro, especially mu gihugu cya Oman. Niba uri mu Rwanda hari byinshi uri bumenye, niba wari wifuzaga kuza gukora akazi ko mu rugo hano muri Oman uri bubimenye, niba uri hano ukaba uri muri contract hari byinshi uri bumenye. Ikintu ngusabye ukomeze urebe iyi video udasimbutse n'akantu na kamwe bigufitiye akamaro n'abandi bose. Rero guys, please, mutere udusonga bugari. Ikintu cya mbere nje kuvuga impamvu nzanye iyi video muri uyu munsi, muri iyi minsi, hari ibintu byinshi biri kuvugwa. Abantu benshi, abana benshi bari gukora akazi ko mu rugo, bari gusaba se nta kuntu ubuyobozi bwadufasha bakajya batumenya, bla bla bla. Ukwezi gushije twabuze abana b'abakobwa babiri n'abamama. Ndumva bari bafite abana n'ababyeyi, twabuze abakobwa babiri bagonzwe n'imodoka mu bihe bitandukanye, ariko mu kwezi kumwe bagonzwe n'imodoka barapfa. Ntibabashije gushyingurwa iwacu i Rwanda, ahari umuryango, ahari abavandimwe. Niba ari n'ikintu kinkora ku mutima, barumva barashaka kubitekerezaho cyane. Niba ari ikintu kinkora ku mutima ni ukubona umuntu umunyarwanda mugenzi wanjye, biriya bibaye nanjye byambaho, nta muntu bitabaho kuba wapfa, ariko ukaba atashyingurwa aho umuryango wawe uri, umwana wawe. Sorry guys, mwihanganire iryo jwi. Aho umuryango wawe utabasha kuba wagushyingurwa, mama wawe, ababyeyi b'abantu bari bagukumbuye, ni ibintu nyine binkora ku mutima njye pe, ni ibintu binkora ku mutima mu buzima numva ntabasha kwakira. So guys, rero ikintu nyuma y'uko abana batashye habayeho kuvuga cyane, nyine gukanguka kureba buri wese atangira kwitekerezaho. Benshi mu bana b'abakobwa bakora akazi ko mu rugo cyangwa batorotse, n'abandi muri rusange, natwe n'abandi bose twatangiye kwitegereza, abantu tutangiye kwitekerezaho. Rero bimwe mu bintu bigoranye, bimwe mu bintu bibe imbogamizi cyane ku bantu bakora inaha, cyane cyane ku bana bakora akazi ko mu rugo, niko naje kuvugaho, n'ibindi nazabivugaho utaha. Hari ikintu abana bavuga ati bamwe barabuze, kuki bamwe batoroka, kuki ibiki n'ibiki, kuki ibiki n'ibiki. Ariko uyu munsi reka nze kugira ngo tubiganireho. Ni ukuvuga ngo hano muri Oman hari utuzi dutandukanye, hakaba hari n'akazi ka housemaid, ariko kazi ko gukora mu rugo. Hano muri Oman tumaze kuba abanyarwanda benshi barenga icyatanu bari hano muri Oman, ariko abanyarwanda benshi bari hano benshi ni abakora akazi ko mu rugo. Mu bakobwa abenshi bari hano b'abanyarwanda benshi ni abakora akazi ko mu rugo, abandi bahari ni bakeya ntabwo barenga, ariko hano hari abanyarwandakazi benshi bakora akazi ko mu rugo benshi pe. Abo ababasha guhura, hari amagurupe duhuriramo ibintu byinshi, ariko ugasanga bafite ibibazo. Ikintu cya mbere, niba uri mu Rwanda cyangwa niba uri hano mu mani, twese tuzi neza ko umwana w'umukobwa ugiye kuza hano gukora akazi ko mu rugo ntagaca kuri airport, ntagaca ku kibuga cy'indege cyo mu Rwanda cya Kigali, ntago ari haca, aca panya. Iyo bavuze panya umva ubwo aca Uganda, agaca Kenya, yamara guca Kenya akazuririra ku bindi bihugu by'indege bitari byo mu Rwanda. Ariko ubwo urumva ko u Rwanda ruba ruzi ko wasohotse ukajya Kenya
cyangwa ukagiye Uganda ntago baba bazi neza ko wasohotse nguze hano umana ntago ayo makuru baba yafite nyumuje hano ugeze hano mu bihugu by'abarabu nta mukobwa uza hano atazi icyo aje gukora uriya uzazaga kubeshye ngo nari nzi ko nje gukora ngo bari bambwiye ngo ngiye gukora ngo muri hoteli ngo bari bambwiye ngo ngiye gukora iki ngo bari bambwiye buri mukobwa wese uza hano abazi neza ko aje gukora akazi ko mu rugo uza uvuye mu Rwanda ubizi neza ko uje gukora akazi ko mu rugo akazi ko mu rugo rero ntabwo ari akazi gasuzuguritse bitewe n'imishahara babona kuko imishahara amushahara abakozi bo mu rugo hano bakorera ni amafaranga atahembwa n'umukozi wo mu rugo mu Rwanda abakozi bo mu Rwanda bo mu rugo bahembwa amafaranga ibihumbi makumyabiri na bitanu niho uyu munsi umushahara wabo ugeze abakozi bo mu rugo hano muri Omani bahembwa amariyari 80 kuri 90 abakiza bari muri kontra abatorotse bahembwa amafaranga 110-120 kugeza ku 130 abazakubwira ko bahembwa 150 abo simbazi keretse wenda muri Ramadhani simbizi kuko Ramadhani niho haba akazi kenshi mu bo twagiye tuganira bakora hano muri Omani imbogamizi ibibazo ibituma abakobwa bataruka abakobwa benshi b'abanyarwanda batangiye kumenyerwaho akazi ko izina ryo gutoroka abakoresha babo igihe kitageze hano hari ikintu bita ngo umuntu aba muri Canada turi hano muri Omani twese tuzi ko turi muri Omani ariko hano hari agace bavuga ngo umuntu aba muri Canada bigenda bite kugira ngo umuntu bavuge ko aba muri Canada uri hano muri Omani ni igihe umukozi wo mu rugo aba yaraje muri kontra kuko kugira ngo uze hano igihe uje hano abosi bawe barishyura bakwishyura itike y'indege bakishyura amafaranga amaofisi aba yakuzanye hafi arenga 2,000,000 bamara kukugezaho ukajya muri kontra muba mufitanye kontra y'imyaka ibiri ugomba gukora bakazongera bakagutegera itike y'indege bakagusubiza mu Rwanda cyangwa se mu kindi gihugu waturutse icyo gihe iyo uvuye muri urwo rugo utamaze imyaka ibiri biba bisobanuye ko utorotse kontra sinzi niba wenda twabyita gutoroka ubu nyine uvuye muri kontra yawe itarangiye icyo gihe iyo ugiye nta cyangombwa ufite kuko abakozi bo mu rugo iyo ugeze hano bakwaka pasiporo bakwaka hari n'amayikama babyita pataka baguha nyine ziba ari iz'imyaka ibiri kugira ngo ube uyifite nazo ntabwo baba bazifite bo ntabwo bazigira na pasiporo ni ukuvuga ngo umukoresha wawe atwara pasiporo umukoresha wawe atwara pataka yawe umukoresha wawe uba uhari tugendeye ku bijyanye n'uko rero bamwe mu bakobwa baje hano muri kontra arahageze yageze inshuti yagiye muri gurupe yamenyanye n'abandi bakobwa asanze hanze hari abakobwa batorotse umaje kugera kuri urareba amastati yabo urabona basohotse bari hanze bagiye ahantu yasukishije bamwe mu bemerewe kwisukisha wenda batari abasilamu simbizi cyangwa n'abari bose nabo bashobora kwisukisha agasanga yasutse ukabona nyine arasa neza ariko wowe ukabona uri muri kontra ukabona uri buri mu gitondo urabyuka uroza ibyombo urajya nta mwanya ubona abenshi muri kontra nta ofu bagira nta mwanya wo kuruhuka bagira ni ukuvuga ngo akora amasaha 24 akora iminsi 7 yigize icyumweru rero akabona hari ibintu bimwe na bimwe yacikamo ariko buriya ntabwo aba azi bihayindi y'uburyo babayeho ntabwo uzi uburyo babayeho abavuye muri kontra ntabwo uzi uburyo bakora umuntu uri inyuma ya konta akakubwira uburyo cyahembwa 130-140 se cyangwa akanakubwira ngo mpembwe 150 watekereza uburyo wo gukorera 80-90 ugahita wumva urakennye ariko ntabwo uba utekereza agaciro k'amafaranga uzi neza ko amafaranga ukorera ayo 80-90 ariyo angana n'amafaranga 2,064 kuri 80 n'2,297 kuri ayo 90 wakumva undi ngahembwa 130 ariyo angana n'2,400 nangahe 140 ukumva yakurushije ubuzima ukumva ntabwo uri gusevinga ukumva nta kintu uzagera ariko mu by'ukuri hari ibintu birengagiza hari ibintu utazi umukobwa uri muri kontra hano muri Omani cyangwa no mu kindi gihugu amazi ntabwo yishyura urarya ntabwo byishyura uroga isabune
muri mwebwe abenshi ntabwo muzishyura ugasanga internet abenshi muri mwe ntabwo muzishyura hano haba ari wifi ubuzima bwawe umushahara wawe ushobora kuba wawukorera amezi arenze atanu utarawukoraho ubika ya 80 cyangwa ya 90 yawukorera uyabika ariko wa wundi utari muri kontara ofisi baramutokesheje cyangwa baramujyanye hanze ugomba baragucuruza barakwishyura baragucuruza uje nabita ko ari nko gucuruza kujyanye baramwishyura ujye gukora urakora amezi atarenze atatu abenshi niko bababwira cyangwa se ukora ukwezi kumwe cyangwa abiri nubu batarenze ayo mezi bamwishyure ukurangiye akazi na bamwe muri bo bashobora kuba babishyura agenda ahembwa iyo 130 naza aho atuye ahishyura 10 cya 15 arigaburira ari bubona umwenda mwiza wugure ari busohoka ry'izo baga ry'izo shawarma ari butega ajye kureba inshuti ze otaxi hano murabizi neza uburyo zihenda otaxi ntabwo aba afite imodoka akaba yitwara otaxi ni hejuru yabi bitewe n'urugendo ugendamo kugeza no ku 10 byaterwa n'urugendo ugendamo niba atari bunategeye otaxi ashobora kuba afite umuntu umujyana nta muntu uzakujyana iminsi ibiri ku buntu ubu urabyumva nanjye uzakurikira ugasanga rero ubwo buzima bwose wowe uri muri kontara uri kubwirengagiza uri gutekereza ngo ngende ashaka gusohoka abenshi batoroka ntabwo batoroka avuga ngo cyane cyane ni amafaranga hari utatekereza amafaranga hari ibintu bituma abantu batoroka byinshi harimo kuba hari umuntu wumva atabasha kuba mu buzima afunze ari bukora akazi ku kwezi atarasohoka ngo ajye kureba abantu bagenzi be uwo akaba yatorotse hari utoroka kumva ko mumbabarire kubivuga gutya atabasha kubaho adaciringa n'abahungu benshi mu bahungu banakora n'utuzi tundi dusanzwe bari no mu bandi bantu bashuka abakobwa hano sohoka duciringe sohoka mutware imodoka sohoka ukibagirwa icyakuzanye wa muhungu arakora natwe tuba mu makontra arakora namara gukora akazi kiwe arahembwa ameze neza uragenda ubeyo benshi mu bakobwa aragenda akaba ku musore akamarayo iminsi wa mutima ari kwinjiza amafaranga aracyakora wowe ntabwo ukora uriyo urarya yego ndari guhahurye ariko se uri bwinjize umushahara ntimugatuma abantu babareba mu mutwe simvuze ko ari bose hari abatoroka pe akagenda agakorera amafaranga akagira gute ariko abenshi muri bo bagira indi mico itandukanye hari n'abatoroka rwose akazi ko mu rugo bakagasezera bakifatira akandi kazi ko gucuruza imibiri yabo ntabwo natinya kubivuga ko birahari bagacuruza imibiri yabo ugasanga bahuriyemo n'ingaruka nyinshi zo kuba wakubitwa waraswa wagira gute ibintu nk'ibyo abarabumu barabazi hari abatoroka bakagenda bakajya bajya mu kazi akajya gukorera amafaranga yumvaga ko ari menshi yahagera ntibamuhembe uraregahe nta byangombwa ufite nta muntu ufite uregera uraregahe ugasanga amafaranga wakoreye ukwezi kose baragusohoye bagutaye hanze batanaguhenze izo ngaruka zose uratorotse uhuye n'impanuka uravuzwa gute nta inshuwarensi waratorotse uravuzwa gute uratorotse uhuye n'ikibazo runaka urashatse gutaha kugira ngo utahe urajya kuri polisi baragufunga ibyo byose urabitekereza ariko uri muri konta umaze imyaka ibiri urakoze urangije kontara yawe uratashye nta kazi uzabona utazahuramo n'ibizazane ntabwo n'abadakora akazi ko mu rugo bahura n'ibibazo bahura na challenge mu kazi bahura n'ibibazo rero niyo mpamvu ugasanga umuntu aratorotse abenshi batoroka ntabwo bamara imyaka ibiri hano gusa ashobora gukubita ibiri itatu ine kubera icyo amafaranga muba mutekereza ko bakorera hanze ntayahari arakora mu mwaka niba ari bukora amezi atandatu kuko ari bushobora kuba yicayemo yatembereye yabuze akazi yagize gute fata aya mafaranga 130 uyakube n'amezi atandatu yakoze mu mwaka nawe ufate amafaranga ukorera 80 cyangwa 90 uyakube mu mezi 12 kuko uzahembwa non-stop uzahembwa paka imyaka ibiri kuri wa muntu ukora muri kontra ibyo byose ukabireba ugasanga ni ibibazo byugarije abana b'abakobwa bakora hano mbere na mbere tekereza icyakuzanye niba hari umuntu uri kugushuka ngo uve muri kontra niba umubosi waje gukorera mwananiranye hamagara kuri ofisi
ubabwire aka kazi kandi usubire kuri office bagushakira kandi kazi ujye gukora. Twese tuzi icyatuzanye na amafaranga muri buno bushyuhe muri no mu mani ishyushye n'amafaranga atuzanye. Urumva rero ibyo byose iyo bitangiye kuba ugasanga abayobozi iyo nta kintu muri kudufasha buruburu mbere na mbere ujya kuza aha ngaho uzi uburyo wajemo bwari uburyo butoroshye. Rero none ugiye kugerekaho no gutoroka nibuze suye no mu rukotera umuntu aramenya uburyo none umara gutoroka none se ibibazo ntibiza none nababaza abayobozi bazagira ngo wete umuntu wacu yaratorotse ni umuntu uhe tumufashe gute se. Hari ibintu ureba ukabona ko biragoye. Niba ushaka korohereza abayobozi dufite hano mu by'ukuri na ambasade yacu nta nubwo iri hano muri Oman neza ariko abayobozi dufite nabo borohereze ugasanga ibyo byose azajya kwikorera ibibazo byatangiye adahari atazi uburyo waje atazi ibiki n'ibiki atazi uburyo watorotse atazi impamvu zagutorokesheje akazi nikakunaniye aho uri uvuga ati ngenda atorotse none ushaka gutaha akazi karananiye ubu uratotse wigiriye muri shuguri zawe wigiriye mu byawe ntunakoze akazi nk'ibisanzwe ugasanga ibibazo iyo bije bibaye ibibazo. Rero inama nagira umuntu uri muri kontra inshuti yanjye niba uri muri kontra igumire muri kontra n'amafaranga ukorera uyakubye ku mwaka aruta amafaranga umuntu uri hanze akorera kuko umuntu uri hanze arayakoresha wowe ntabwo uyakoresha nk'umuntu uri hanze urarya ubayeho nta muriro wishyura nta mazi wishyura ibyo byose rero ukabitekereza ugasanga ushyize mu mibare ukanareba rega uri no korohereza umuryango wawe ejo n'ejo bundi nugira ikibazo ugahura n'uburwayi bazagutegera utahe ugahura n'ikibazo ababosi bawe baba bagufite mu nshingano uramutse uhuye n'ikibazo na polisi iraza ikavuga ati uyu muntu we yagukoreraga mutware mucyure ariko mu gihe wavuye aho wagombaga kuba wakorera igihe cyose uzahura n'ibibazo biri ku mutwe wawe. Inama nakugira rero guma muri kontra amafaranga ukorera arahagije. Ndabizi neza ko ari abantu benshi bakorera n'inzego za leta mu Rwanda murusha umushahara yakorere wakire twige kunyurwa. Ikintu cya mbere twige kunyurwa numara kunyurwa wikorera akazi kawe utahe mu mahoro amafaranga azagira ibintu byinshi agufasha sibyo niwita ku byo abantu bavuga hanze aha bagenda bagushuka bakubwira waza ukagira nimero te uzasohoka uzabaho neza nshuti yanjye hari nose utekereza ko baza kubwira ngo bimeze nabi uzi ibibazo bihura n'abana baturutse baba bafite akakubita ukwezi nta kazi akabona biramucanze akavuga toke none ngiye gukora ibi n'ibi bitari ibi akaba ngiye gukora kwigurisha akaba kubitanye n'inda akaba ngiye kuyihubuza ibintu byose ugasanga umutwe waricanze ariko wabibereye muri konta wenda urahura n'umukire wawe muraguruka umunsi umwe ejo mukongera ugakora nta kibazo akaguhemba mu gihe akiguhemba nubwo biba bitoroshye gukora utaruhuka ndabizi neza ko bitoroshye ntabwo birengagiza imvune z'akazi ko mu rugo karavunanye kabone nubwo waba udakora mu rugo rugize gute ariko karavunanye urumva ufite umunaniro ariko nta hantu utazakora utananirwa keretse nitwishingira bizinesi zacu kandi kwishingira bizinesi zacu nuko dukora tukamenya icyatuzanye gukora cyane savinga cyane njye nagira ngo nkubwire ngo n'abantu tuba dukora hanze tuba dusavinga bitewe ngo njye nshaka kukubwira ko na do duka disi reba inkweto yanjye urayibona do uyu munsi niba yarayambaye mbona ko yaracitse mu by'ukuri ntago nabura amafaranga yo kugura urukweto ariko mufite imishinga myinshi mufite ibintu byinshi byo gutekereza ntanibagirwa ko n'urukweto rwanjye rwacitse savinga cyane kugira ngo tugire ikintu tugeraho nta kintu uzageraho utakiruhiye ntacyo utageraho utakiruhiye. Ikindi kandi akazi ko mu rugo ntabwo gasuzuguritse na rimwe kubera ko karafite abantu benshi gahemba gafite abantu benshi gahereza imishahara gafite abantu benshi gatunze abana bari hano barakora ibindi bibazo bahura nabyo byo kunohereza amafaranga abantu babo bakayarya kohereza amafaranga ibyo byose rero tekereza bwa mbere na mbere umuryango wawe niba ugiye gutoroka niba ugiye kugira ngo utekereze nzahura n'umuryango wanjye rero nzabigenza gute please reka tumenye icyatuzanye ntabwo twaje kuryoshya hano muri Oman ntabwo twaje mu buzima bwiza never tuzagira ubuzima bwiza cyane nitugera iwacu amafaranga twakoreye tukayakoresha ibintu byose dushaka tukiteza imbere naho hano n'iri zuba
utegereza kuzaza kuryoshya muri izuba never. Please ndabasaba niba uri no mu Rwanda utekereza kuza hano muri Romani, ntago ari ahantu uzaza uzi ko neza uje gukora akazi, ntago uzaza uje kuryoshya, ntago uje kurira indege ngo ibintu bigiye gucamo. Za ukora akazi wihangane ukore usevinge amafaranga yawe utahe, siko ibintu bimeze. So guys, ndabakunda cyane, ni inama nshaka kubagira. Umuntu uri muri contrade k'ibintu abantu bagushuka, ntubishyize ku ruhande, ukore akazi kawe urumva, hangane n'abagosi bawe mukorere, utuze utahe, imyaka ibiri n'ishuri utahe. Niba nagukundira ugaruke nyine, nubona adahagije ugaruke, ariko ibintu byo kugira gute, ibintu byo gutoroka, ibintu byo kwishinga abahungu bari hanze aha. Guys, abahungu bari hanze aha bagushuka bakakubwira ati ngwino duciringe twasohoze twariya sheri shushube bro, nta nubwo yanagushyira amagu, ikintu kirenze nta nubwo yagushyira amagu. Azakuzana nyine akwenjoyinge mu buzima bwe bwose, ujye gutungurwa ubone yakoze igikwe n'umwana uri i Kigali, aba yarakubonye kubera ko arakuzana n'undi mugenzi wakuzana n'undi iki. So guys, fungura amaso, mufungure amaso, abantu ntibakabakoresha ahubwo wowe ubibonye niko nkubwira. Fungura amaso, umenye icyakuzana, korera amafaranga yawe, witeze imbere, uzarebe ko ibintu byose bizagenda neza. Guys, ni inama nabagiraga, niba ari umuntu nakomerekeje ihangane, kandi niba wanakuyemo inama please menye icyatuzanye, tumenye icyatuzanye guys.